ubuzima mbamo bwa buri munsi yewe Yesu ujya umba hafi mu ntambara ndwana za buri munsi yewe Yesu ujya umba hafi nzabwira isi nturabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ntindatashye mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso nzabwira isi nturabeho uwo munsi yo nkutekereje ndakumbura nkagira amatsiko yo kureba ibizabaho ariko icyo nzi neza uzaba uruta iyindi kuko utigeze ubaho ku isi yaremwa. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Tani babwire ntindatashye. Ndabasuje cyane mwese abadukunda n'abadukurikira ku Impanuro TV mbaye ikaze nezezwe kandi herwe ishema no kuba mudukurikira aka kanya amahoro y'Imana bane namwe kandi byo muri murakora bigende neza cyane. N'umugisha rero uko mudukurikiye mukamugenda no kubana natwe uyu munsi ariko cyane cyane mufashe twakire Izayi ngire ngo abantu benshi cyane baramuzi yitwa Izayi Senga niyo mazina abantu benshi cyane bamumenyeho nayo mazina y'inyakuri. Ni umusore gafite uburambe mu bugaragu uryo niryo byambere mereyeho niyo makuru ahari ngire ngo turaza kuganira. Ni umusore ukunda Imana ukunda gusenga cyane kandi ukunda abantu by'umwihariko ariko akunda na gitari no kuririmba arabizi cyane. Birenze kuri ibyo ngibyo mwandike muri YouTube Komera TV muraza gusangaho byinshi cyangwa mujye muri community yacu muraza gusangamo byinshi by'ibiganiro bye muze gukandaho ariko yitwa Komera TV mu mutera inkunga di umutera ingabo abamukunze kera abataramubonye n'abagiye kumubona ubu ngubu nizere ko mugiye kubana nawe kandi mukamushyigikira muri byose mukamutera ingabo mu bitugu. Murasanga ibiganiro byinshi ubuhamya ijambo ry'Imana nta bishego bibaho reka ni kuri Komera no gukomerera mu Mana nabo gukomerera mu byisi. Izayi reka tukwakire kandi Imana igumugisha akomeye kubana natwe karibu ni kaze ku Impanuro TV urabihawe n'ubundi urabihorana. Murakoze cyane biracamo sava kitari kwitavuga yarapfuye cyangwa ihora ivuga iyi nukuri ihora n'umuriro. Banza usuriza abantu muri hari indirimbo nakoze imaze igihe kitari kinini cyane ariko imaze n'igihe yafashije abantu benshi. Nibaza ko nawe wari urimo icyo gihe kubera ko wari uri mu bihe hari ibihe nyine abantu banyura urabona uko amanywa n'ijoro bisimburana. Yego burya niko n'ibihe byiza n'ibibi ku muntu wese ubaho bisimburana. Nta hantu umuntu ashobora kuba ku isi adashobora guhura n'ibyo bihe. Yego burya ikosa rikomeye ni ukubyibagirwa ko bibaho kuko hari ukuntu ushobora kugera mu bihe bibi ukibagirwa ko ibihe byiza bibaho. Yego burya ni ikosa nawe udukurikiye ukaba uri mu bihe byaba byiza cyangwa bibi ariko uzirikane ko ibihe byiza n'ibibi birasimburana ku muntu wese uwo ari we wese. Ego rero iyo ndirimbo iravuga ngo Yesu ujya umba hafi. Abayizi reka tujyane. Yesu we ujya umba hafi yewe Yesu ujya umba hafi Yesu we ujya umba hafi yewe Yesu ujya umba hafi ntusige njyenyine mwami ubuzima mbamo bwa buri munsi yewe Yesu ujya umba hafi mu ntambara ndwana za buri munsi
yewe Yesu ujya umbafi. uwo niwe witwa Izayi, ushobora kuba utanumuzi, ngira ngo abantu benshi bazi Izayi muri iyo ndirimbo, ariko ntibamuzi. Harimo n'abayumva bakagakunda batazi umuntu uyiririmba. Dore nguyu rero mwenyewe twamubonye, kubera ko hari akavidewo nabonye bakunda kubijyanisha ko umugabo wirukanka ahantu ibiti amabuye, kariya kantu niwe wagakoze cyane nawe. Ahubwo umuntu wagakoze ndagira musabe niyumva iki kiganiro cyangwa akaba ari uzi uwagakoze amuzi azampuze nawe. Baragakunze na icyo gihe sinari ndi mu Rwanda, ahantu nari nshumbitse umuntu barakamwoherereje, noneho nanjye arakamba ndamubaza ugakuye, hanyuma basi nanjye nakabonye. Ni ukuri yewe bimeze neza cyane. Ngira ngo umuntu iyo ndirimbo abantu benshi barayizi, ushobora kuba bibazaga ngo yaturutse he n'uyu Izayi. Reka tubanze tumenye Izayi ni muntu ki. Natangiye mvuga ngo ufite uburambe mu bugaragu. Uwo niwe Izayi, niwe nahereyeho. Ubundi Izayi ni muntu ki busanzwe? Izayi yenda abantu batamuzi wabibwira gute? Tuganire yenda n'abagukunze batakuzi bakumenye uyu munsi kandi bigende neza. Nitwa Senga Izayi, tuyi Kigali, navukiye mu karere ka Nyamasheke. Nyamasheke. Twiganye n'umunyeshuri rero ngusetse. Ntabwo avuga Nyamasheke. Aravuga ati uturuka mu karere, nturuka Nyagatare, nturuka Rwamagana, nturuka Gasabo, nturuka Nyamagabe, nturuka Nyaruguru, ibintu nk'ibyo. Ariko we ukajya kumva turuka mu karere, I'm coming from Nyamasheke. Nyamasheke. Ego. Nakari kanyuzemo. Naho ngaho tuyi Kigali. Ntabwo ndacyari umusore, ariko ndimo ndabipanga. Nawe uri mu wambutse Nyungwe? Ndi mu wambutse Nyungwe. Hanyuma ndi umukristo. Yego. Mu buzima busanzwe nkora umuziki nyine wo kuramya no guhimbaza Imana. Cyangwa se mu butumwa bwiza. Ibindi byo ni ku ruhande. No gushakisha. Ibindi ni ubuzima busanzwe nyine nk'ubwo twese tubamo, ariko mu rusengero ni wo murimo nkora. Hakiyongeraho no kuba ari CEO and founder of Komera TV. Yes. Ubundi kuki mwamamaye kera ntimufungura amacano bimeze? Ibi bintu ntabwo twari tubizi, ariko ibintu burya ubonehera igihe. Kandi ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Ibyo ari byo byose hari uko byose biba byaragiye bigenda. Izayi twavuga ngo urugendo rwe rwa muzike ni urugendo rurerure cyane. Ubundi wisanze uvuka mu muryango ukijijwe, kuba ukijijwe uyu munsi buri kimwe cyose ukawushyira Imana imbere, ndetse ukawuha n'agaciro buri kimwe cyose mu buryo bwo kubaha no kubahisha izina ry'Imana. Ubundi wasanze uvuka mu muryango ukijijwe, ariko umuntu akizwa bati n'ubundi shati umwana wo kwa pasiteri n'ubundi nta mpamvu utari gukizwa cyangwa n'ibindi nk'ibyo byose. Bimeze bitubone kubiza. Njyewe navutse ku babyeyi, ndi imfura. Papa na mama nasanze bakijijwe, ariko ntabwo ari pasiteri. Nasanze bakijijwe, niga ishuri ry'icyumweru bita Sunday School. Yego. Nyivamo nza kuririmba muri korali, byaje kuba urubyiruko. Nyuma korali y'urubyiruko iza kuvaho, ndirimba muri korali papa yaririmbagamo agahe gatoya. Ariko nyuma ngeze i Kigali mu buzima nyine urabona abantu bagenda banyura mu buzima butandukanye. Nk'uko natangiye mbivuga, ku isi twese uko tubaho ibihe birasimburana, wabyanga wabyemera biraba. Ahubwo igikomeye ni uburyo, nuko wenda hari uwo bigeraho ntamenye ko mugenzi we byamubanjeho akagira ngo niwe gusa, ariko twese hari naho rero n'abagerageza kubihisha, ariko biraba. Noneho rero muri ubwo buzima umuntu agenda anyuramo, nza kugeraho ndasenga, nsaba Imana, mbaza Imana, nakora iki ko numva mfite imbaraga? Ukigera i Kigali? No, hari hashize agahe. Nakora iki ko numva mfite imbaraga, izi mbaraga zizarangire gutyo? Ndabyibuka ni mu gihe Lucky Dube yari amaze gupfa. Ko ari kera? Lucky Dube amaze gupfa imbere gato, nagiye gusenga ndasaba, ndavuga nti rero Lucky Dube yaririmbaga indirimbo nziza, ariko z'urukundo, z'amahoro, none ntakiriho. Ubyemeye ukandenzaho yarageze, ariko nkuvugira byaba byiza. Ndabyibuka ntashye ntangira kwandika, mbyiyumvamo nyine, ariko nari nsanzwe mbikunda
kuko nk'abantu twagiye twigana cyangwa se abo twakuranye barabizi najyaga nkunda gucuranga wenda kwa kuntu umwana ari mu giturage abacuranga nk'injerekani ukunda gukubita ibintu byose abonye voilà nuko rero igihe kiragera ntangira kwandika indirimbo numva bijemo ndabitekereza pe ariko ntabwo navuga ngo narateguye nta nubwo ndandika indirimbo na rimwe nateguye mvuge ngo ndateguye cyakora nshobora nk'ubu ndi kuza hano mu kiganiro nari ndi kuri moto hari ibintu nanditse muri telefone umuyaga wahuhaga wowe ukandika hari ibyo nanditse simbeshya pe hari ibyo nanditse muri telefone mfite ukundi mihuza bikaba byabyara nyine ikintu nuko byaje ntangira rero indirimbo natangiriyeho iravuga ngo iminsi nsigaje ngihumeka njyewe sinayimenya ariko iyo ariyo yose shoboza njye nkiranuka iminsi nsigaje mu isi njyewe sinayimenya ariko iyo ariyo yose mana shoboza njye nkiranuka uwo muhanga cyane kabisa umuntu aratwarwa bikagenda yenda tugoretse kumenya iby'impano yo kuririmba byo bimenye ryari ko watangiye kwimva ukunda umuziki byo watangira gukubita ibijerekani kira kitu kiraho ngo ukagikubita kugira ngo wumve beat bigushimishe ndusubiremo izo mwaririmbaga muri Sunday School cyangwa se zumvaga no ku maradiyo muzasabwe muri urabasuzo batashye hanyuma mbyiyumva mumenya ko bishobora kuba donc numva nshobora kuzabikora nanditse indirimbo nandika ndirimbo yitwa amaraso ya Yesu yagize umumaro yaduje tutari kumenyana yatugize kuba abana b'Imana Data wa twese yatugize ishyanga ryera ubwoko Imana yaronse ndayandika nayo wonderful hanyuma hari n'indi ndirimbo nkunda mbivuge tutaragera kure ushobora kumbaza ngo icyo kibazo niba wanakibazaga reka nkigusubize indirimbo hari indirimbo y'ibihe byose all the time yes kuri njye mu ndirimbo zanjye ariko zawe yego ntabwo ari yasa twahereyeho no ntabwo ari iyo ibihe byose tigigabanuka ntijye yego mu ndirimbo zawe burangiye numvaga ko ari iriye no tigigabanuka ntabwo ari iriye indirimbo itagigabanuka itagishira ihora iri top kuri wowe kuri njyewe uraza kutubwira n'impamvu ihora hejuru yes niyi zabwira isi nurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ntindatashye mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso zabwira isi nurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ntindatashye mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso subiramo korasi byibuze zabwira isi nurabeho wasiwe imiruho umubiri na satani babwire ntindatashye mbega umunezero mwinshi n'ibyishimo tuzagira tubonanye na Yesu tubonanye amaso ku maso iyi ndirimbo kuki ari ibihe byose kuri wowe impamvu
nasanze ibintu by'Imana ni binini, nta muntu ubaho ku isi byakwirwa muri we, burya umuntu ntawe ntibibaho, ntibishoboka. kandi ikintu ikikwereka ko ibintu by'Imana ari binini, ubimenya bingana n'uko Imana ibishatse kubimenya. Yego, nta kuntu ushobora kubimenya ngo wabyize, no, uko Imana ibishimye kubimenya, agace guhishuriye ni kumenya. Yego, rero nasanze ubuzima bwo ku isi nk'uko Bible ivuga, ikintu cyose kigira igihe cyacyo. Ubu iki kiganiro gifite igihe twagitangiriye, gifite n'igihe kirasoreza. Yego, gifite nabo kiri bufashe mu gihe cyacyo. Aha, noneho ubu ufite igihe wavukiye, ufite n'igihe utazaba uhari. Hanyuma nasanze rero nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Ku muntu utari wemera ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi, reka muhe igisubizo ariko cyanjye. Ubaye wizera ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi, bikagufasha kubaho uburyo utegura ubuzima ubwo bundi, byaba byiza kuko byatuma ubana n'abantu amahoro, nawe ukabaho andi, wazasanga nyuma nta buhari, ntacyo byaba bitwaye kuko hano ku isi wabayeho uburyo nyabwo. Yego, so rero nasanze navutse, sogokuru arapfa, nyogokuru aragenda, hari n'abandi, hari umuntu watureraga naramukundaga, yatureze nkiri mutoya kugeza ngize nk'imyaka wenda nk'icumi, aturera, titwayaga tujya kuvoma, nyine ibintu byose yarabikoraga, aza kwitaba Imana akiri mutoya. Ngenda nibaza abantu bajyahe, noneho wabihuza no ku abantu no gusoma Bible, sanga nyine ikintu cyose kigira igihe cyacyo. So numva rero iyi ndirimbo ndavuga reka nyishimangire muri njyewe ko kwa data ari mu ijuru. Kwa data ni mu ijuru, mpareba mu kwizera, nibwo buryo mpareba uyu munsi nkiri hano. Noneho mparebeye mu kwizera, mpita mbona ko ni ahantu h'ibyishimo by'iteka, kuko nta byaha bibayo. Mpita ndashimangira ndavuga ngo niringiye kuzinjira muri urwo rugo rwo kwa data, tukibanira iteka n'iteka. Reka twese twiringire kuzataha muri urwo rugo. Amen. Iyi ndirimbo wayanditse ryari, ubundi wayitekerejeho ryari, wayikompoje muhe mwaka? Imaze igihe, kuko nayanditse ari indirimbo ya 4. Indirimbo zawe? Yego, ari indirimbo ya 4. Nabanjiriya nakubwiye, kurikizaho iyitwa Amaraso ya Yesu, kurikizaho iyitwa ndayibagiwe, nuko ndaza kuyibuka, kurikizaho iya kwa data ni mu ijuru. Kwa data ni mu ijuru. Nuvuga ngo uyu munsi ntabwo uraronshinga album, uvuga ngo yaronshinze album y'izi ndirimbo? Nigeze kubikora mu mwaka w'2010 na 10 niba atari na 11, nibwo nakoze igitaramo cyo kwishyira ku mugaragaro ya mbere. Iyo ndigo izo mfite ubu ntago ndakora launch. Kuri umukobwa uyu mwuga wa mugabo. 2010 ni kera cyane. Hari yaciyemo igihe kinini cyane. Reka tugaruke kuri iyi ndirimbo nyine abantu benshi yagiye bafasha cyane, bakareba akagabo kirukanka, yakuri igiti kikagwa, yajya munsi y'umukingo ugahirima, yakuri ibuye rigatongoka. Iriya ndirimbo niyo wahereyeho. Ubundi izina ryayo ryitwiriye, n'abantu benshi ntibazi n'izina ryayo. Yitwa Ujyumba Hafi. Ujyumba Hafi. Yego. Yeza y'insenga. Abantu rero ntashi ndabo. Ifite na video yayo? Ifite video yayo, gusa ndimo ndategura kuyikorera video gusubiramo mu buryo bwiza. Ni pesage. No kwiritekinga. Yego. Reka ndashaka ko tuvuga iriya ndirimbo ubundi ni amagambo wayanditsemo, ubundi yaturutse ku ki, inspiration yaturutse hehe kugira ngo ikore muri buriya buryo indirimbo yamamare kurutse ko nyirayo yamamaye? Ni nabyo byiza. Imana ishimwe ko yageze kure, kuko ngiye kugera kure cyangwa se kwamamara bishobora kutagira umuntu icyo bimarira umuntu. Exactly. Ariko indirimbo igenda mu ndege, ushobora kuzapfa utayigenzemo, igafasha abarimo. Indirimbo ishobora kugera kwa perezida mu nzu, wowe utazigera wagera ngo mutazanahura. Indirimbo igera muri Amerika. Donc urabona none social media bigenda byagukana hano iwacu. So rero kuba ariyo yageze kure ni sawa, kandi nanjye ngenda mbyungukiramo, kuko urumva tubivuzeho, bituma nanjye ubu hari abantu baradukurikira bakavuga bati wow, niwe. Niwe. Yes. So rero uburyo nayanditse,
iriya ndirimbo nayanditse nk'ishurirwa, nakubwiye ko ntajya nyine mfite ukuntu mbiteranya, ariko nayanditse nk'ishurirwa. Kuba wenda ku ufite imyaka ingahe icyo gihe ujya kuyitangira iriya ndirimbo ujya kuyikora? Sinibuka kuko iriya ndirimbo imaze hejuru y'imyaka 5. Iyo iyi ndirimbo ya mbere nahereyeho ndirimba ntabwo izwi cyane, ahubwo iyi ngiyi ujya umba hafi. Yes, irimwe mu ndirimbo zanjye zamenyekanye. Hanyuma ntangira nyamara kuyikora ntabwo yamenyekanye, imyaka 5 irashira itaramenyekana, ari ngiye ifite wenyine. Yego, ushobora kujya ahantu nkayiririmba bikaba bisanzwe. None nyuma y'iyo myaka 5 hafi 6 indirimbo barasakuje hanze, indirimbo ahantu hose ujumba hafi. Kandi koko wareba n'ubuzima tubamo, wareba naramba kubona intambara b'u Rwanda birakomeye, abantu gafatire kiri nisengesho. kandi ureba isi ukuntu ikoze, ahantu hose waburi ntabwo ushobora kubura intambara zaho. Urabibara, urabizi ntibishoboka. ubona umuntu ufite etaje ukavuga ati byarakemutse, ugasanga ibibazo bituba mu karuri. Hari umuntu ndashobora kuvuga izina wampamagaye, ubundi nta muntu umuhamagara ngo yitabe kubera uwo ari we, ntibishoboka. Telefone igendanwa n'undi muntu. Iyo naramuhamagaye nka kabiri nyuma y'uko ampamagaye, arambwira ngo nyine uyitaba, arambwira ngo ntibishoboka kumuhamagara, ntabwo mwavugana. Aza kumbwira nyine uwo ari we, nanjye numva koko ntabwo wamuhamagara. Noneho mvugishije ukuri kose, yarambwiye ngo hari nka 12:00 nabyibuka ndi gutaha z'umugoroba. Yego, arambwira ngo indirimbo ngo wayanditse ryari, ngo ngo aya mabuye ngo ameze nk'ayanjye mpirimaho. Ndetse noneho ambwira nyine, kuko yambwiye izina, ambwira aho bakorera kugira mwumve. Ndabandi burya rero isi dutuye n'imwe, ahubwo dusaba Imana nyine tube hafi cyane. So rero mu buryo yaje nihishurirwa, yarabanje ikajya imfasha, irankora koko. Naba nageze mu bihe bikomeye nkayishyiramo Yesu ujumba hafi, ngasinzira. Bugacya mu gitondo, hari abavuga ngo iyo wanyweye akamogi ngo bituma ibibazo bisa n'ibyibagiranye. Nanjye sinzi, yambereye umuti. Ngira amahirwe rero nayo iza no gufasha abantu benshi cyane, nuko nta bundi buryo navuga ngo yaje mu bidasanzwe. Yego. Umugabo ati wumva ni umuntu ukomeye uvuga rikijyana, ariko aravuga ati ibi bibuye wagira ngo ni bimwe bikungwaho. Yego, yarabimbwiye numva ndatangaye. Ugira ngo n'ubwoba. Urumva umuntu utitaba telefone nawe ugira uyitabira, ntabwo ari umuntu uwo ari we wese. Uratangira ubu hari isano se bifitanye n'ubuzima rurimo icyo gihe, cyangwa n'iryo yerekwa? Ntabwo byabura, kubera ko ubundi reka nkwereke. Urabona, tuvuge n'urugero, uvuye hano, yego, uzi kuri kujya mu mujyi, aho uvuye urahazi, naho ugiye ufite amakuru. None rero aho uvuye ubaye uzi ko haciriritse, reka mbivuge gutyo, par raporo yaho ugiye, yego, ushyiramo imbaraga kugira ngo ugereyo. Yego. Noneho n'ubuzima busanzwe bw'umukristo, burya tuba tugomba guhora dusaba Imana, tukavuga Mana, ubu buzima turimo hano umbe hafi, kuko aho tujya niho heza kuruta aho turi. So rero byatumaga mpora nyisengera, muvuga Mana, muri ubu buzima bwa buri munsi, intambara ndwana, ntunsige njyenyine, Yesu ujumba hafi. Bikagenda biza gutyo, abantu benshi cyane barayimenya, barayikunda, ku buryo yenda bari kugira n'ahantu kumva iyo ndirimbo ukuntu abantu bayikunze. N'umunsi ryari bigize gutungurwa kubera yenda ibihangano byawe. Hari ukuntu ushobora kuba ndi kugira nko mu modoka, yenda n'abantu batabizi, ndiye nko muri bisi ugasanga nk'abantu bari kuranga ikiganiro, bagikunze ati yo mbega ikiganiro cyiza, ati ndebera disi, ariko batazi ko yenda ari we mwicaranyeho cyane, kuko bimaze kumvaho kenshi cyane. Ni ryari wowe wigize kugira ahantu ugatungurwa n'indirimbo zawe bitewe n'ukuntu abantu bumva bazakira, ariko batazi ko ari izayo uhari? Uvuze ibintu bihura n'ibyanjye. Hari igihe singikunda gutega bisi, wenda nka circulation za hano mu mujyi, wenda nkoresha utumoto aho bishoboka, ariko ari nk'igihe nagendaga nko mu modoka ndi muri bisi, noneho bakayishyiramo,
kumva uburyo abantu babivuga kandi nkubwiza ukuri ntabwo nshobora kukwibwira kirazira oya bavuga ngo uriyemeye ngo si wowe ntabwo nshobora kukwibwira tuvuge n'urugero Urabazi abantu. nk'ahantu ntuye bamenye ko ari wowe ari njyewe maze amezi 6 urumva umwe yari yakekaga avata ariko kumbona nsa n'umuntu ukuze abandi wasanga twarahuriye mu ishuri cyangwa wenda mu isoko cyangwa ahandi gutyo noneho umwe aza kubimenya numva byongoreye mugenzi we noneho ariko indirimbo bakunda kuyicura ngira ngo wenda bashobora kuba bareba n'impanuro barabizi simbeshya bakunda kuyivuza kenshi ndabihorera ndavuga ntacyo bitwaye kumva uri mu mavuta biragufasha ariko hari aho ndugera kumva nyine nako si ibyawe kubera ibintu ntabwo ari ibyawe yego imbere iyo ugitangira wumva indirimbo yawe iciye kuri radiyo uzi kuba wumva ugitangira uba wumva atayivanamo cyangwa akayivugiramo nk'umunyamakuru ayivugiyemo uhita uvuga uti si nguyu waba ari mu biki izi ni ibiki ariko pole ugenda ubyakira nyine ukumva ko ishobora kuvuzwa kuri radiyo ishobora kuvuzwa mu modoka ariko ikintu cyantunguye cyane nicyo kumva ukumva umuntu akaganiriye hari n'umuntu ushaka kukuvuga nabi akavuga amakuru atariyo atazi ko muri kumwe ukamwihoreje kandi buriya abantu badukurikiye bamenye iki kintu sinzi impamvu bijya bivuna abantu ugasanga umuntu arisobanura ajya ku social media akisobanura biriya kwisobanura ntabwo ari byo ubundi kubera iki impamvu si byiza ko wisobanura abantu kugira ngo bamenye ukuri kose no buriya ukuri kwishakira inzira buriya ikinyoma gifata wenda dusipoze ikinyoma kigiye muri wenda ni etaje ifite nivo 5 ikinyoma kigenda kuri esanseri ntabwo ikinyoma kijya kigenda kuri esikariye ukuri ko kuza gake ariko igikomeye cy'ukuri ukuri yo kuhageze ukuri ni nk'umucyo kwirukana umwijima rero gusobanura ahubwo hari igihe usobanura ukageraho ukitega icyiza rero menya ko ku isi tudashobora kumva ibintu kimwe kuba tutabyumva kimwe nibwo buryohe bwa mbere buhari kuko tubyumvishe kimwe si ubwo byaba bimeze gute ibintu by'Imana bifite imbaraga ariko ubona abantu bose babyemera hari n'umuntu ubyemera uyu munsi ejo yamara koroherwa akavuga ati sha ibyo se n'ibikima mumbwira zari siyasa so rero kwisobanura sibyo ahubwo wowe reka ukuri gushaka inzira hanyuma kuba bamwe babyumva abandi batabyumva si ikibazo ahubwo igikomeye ni ukuri guhari so rero ngewe numva nta mpamvu yo kukwibwira ngo nze nkubwire ngo nduyu no kuko niko numva ibintu ariko nibyo bintu ngira ngo byanafasha benshi cyane nuko akenshi cyane bigora abantu wenda kwihangana bijya binanira abantu bamwe ariko hanini cyane ibyo niko kuri kuzima nibyo byiza uyu munsi rero twavuga ngo Isayi Senga mbere yo gutangira umuziki yari ukuntu yenda kera hari abahanzi ba gospel bari bahari benshi mbere yo gutangira umuziki cyangwa bajyaga bagufasha umuntu watumye uvuga ati reka nanjye ndirimbe Roromodo wabatumye winjira muri muziki ninde nta muntu navuga ngo watumye ninjira muri muziki ahubwo mbaza abona akundaga icyo gihe bagwaga inspiration abona akundaga habagaho umuntu bita Apollinaire w'i Burundi sinzokorwa n'isoni ibintu nk'ibyo undi muntu waduhari yari Uwimana Yeme rwose yubahwe hejuru rwose izo mvugo nizo ziri ngo ni hejuru hariho undi muntu bita Alex Dusabe nyuma abandi bari bahari numva ari abo nibuka muri izo ndirimbo zose bagiye baririmba zitandukanye niyo ndirimbo wakundaga cyane yenda wajyaga wicara gutya wenda uri gucuranga gitari ugatangira kuyicuranga yagufashaga cyane muri iyo minsi ndashaka kwituririmbira nimwe muri abo bahanzi bagufashaga cyane yajyaga imfasha icyo gihe harimo nka zari nyinshi cyane cyane Apollinaire na Alex zari nyinshi nk'iyo nakubwiye sinzokorwa n'isoni wumva hagenda hashira igihe hari igihe izo ngenda nibagirwa Alex umuyoboro ngeza w'amakuru imuhira wongendagana iyo maze gutunganirwa nabo
hanyuma nk'ibyo byose ariko abo narabakundaga cyane. bituma navuga ati ibyo aribyo byose nanjye ibintu nshobora kubikora bigafasha abantu. Sinagiye mvuga ngo ni uko ari bo, oya ntabwo nigeze ngenda kuko ari bo numvise, ahubwo ngiye nagiye reka nguhe urugero rumwe. Yego. Nigeze kuba ndi mu buzima butari bwiza, butari bushimishije ku rwego nyine umuntu aba abyifuza. Noneho ndasenga cyane. Rimwe ndabyibuka nza kuva Kimisagara, niho nari ntuye. Kigali watangiye kukubitirwa i Kigali. Burya inzara y'Kigali nta nubwo isa n'izindi nzara zo mu zindi. Niko bajya bavuga, ariko ntabwo nabyita byari inzara, ahubwo hari ukuntu ubona ushaka wenda gutera iterambere ukabona ntabwo urabigeraho nyine uko ubyifuza. Noneho rimwe ndabyibuka njya gusenga, mva Kimisagara n'amaguru 2:00 za mu gitondo za nijoro. Ese wabana ndamanuka n'amaguru ngera Nyabugogo. Uribaza urwo rugendo, ndamanuka ndatambika ngera ku giti cy'inyoni. Nahageze 4:00 zarenze. Yego. Z'ijoro. Yego. Bampagaritse abashinzwe umutekano, barambaza ugiye he? Ndavuga ngiye imbere, bumva ko ntashye. Ndakomeza ahantu biti Karama. Noneho ngeze i Karama, Norvège. Yego. Apana hejuru, hari ahantu habaga ubuvumo abantu basengeragaho. Ndagenda mpageze, noneho kubera urumva nari njyenyine, abandi bajyaga gusengeramo bo bari bagiye. Urumva amasaha yari yarenze kuko nageze mu masaa 5. Wiyemeje kuraramo uri wenyine wabaye wenyine pe. Cyo kibazo ko cyari ingorabahizi. Noneho ngezeyo mpageze mbona umuntu nawe waje gusenga, ariko nawe yagize ubwoba bwo kwinjizamo. Noneho nsanga yafashe akantu nyine kameze nk'agatambaro arakiyorosa. Ambonye aratuza, yiruka agumaho arakiyorosa. Nanjye mubonye mpita ndahagarara. Pagaze twese tubura uwavuga. We ku mutima we natekerezaga ko ashobora kuba yaravugaga ati uyu muntu ushobora kuba aje kungirira nabi. Nanjye namureba nkavanditse umuntu. Ati nuntegereje agiye kubundangiza. Biragenda gute? Noneho ndabyibuka tumara nk'iminota nk'ingahe twese ducicitse. Ndashobora gusubira inyuma ngo niruke nawe araho. Noneho aratekereza, yagize neza. Nuko nyine habaye nijoro sinamumenye. Arangije yikuraho ka gatambaro ati haleluya, amen. Amenya ko turi kumwe, ndamwegera. Noneho mwegereye turakomeza tujya gusenga, kuko uko nabonaga urumva twese twabuze igisubizo. Waratekereza uhagaze gutya urumva avuze haleluya, nahise mvuga nti uyu turi kumwe, kintu tunumwene wacu, turagenda tujya gusenga. Rero ndi gusenga muri ibyo bihe, nicyo gihe umuhamagaro rero mwenyewe yego wakiriye ibintu byawe, nibwo waje kabisa nkajya numva urazi. Kandi mu muhamagaro habamo ibintu bikomeye, habamo abantu batakwemera, habamo abantu baba babona ibintu ukora biteye asiki, babona rwose atabyumva. Ariko nicyo nakubwiye, ukuri kwishakira inzira buhoro buhoro bigenda biza. Umuziki wamo ingorane nyinshi cyane. Hari ukuntu umuntu awukora kagira kavuga ati reka ibintu ndimo banza naranayobye mugani w'abantu bamwe na bamwe bandwanya gutyo. Byagenze gute kugira ngo yenda cyangwa se byigize bikubaho ko ugize gutekereza kuba ati reka muzike nyihorere, shaka utundi turimo tw'amaboko yenda niho byakunda? Muzike sinigeze ntekereza kuyireka, oya. Ahubwo icyatumaga ntatekereza kuyireka nuko numvaga ndi gukorera Imana. Mu bihe byashize habagaho esprit ivuga ko turi gukorera Imana kandi Imana ari izaguhemba. Noneho twajya nko gusenga ukumva umuntu araje araguhanuriye. Buriya abahanuzi nuko hari abo Satani avangira akajugunyamo ibitari byiza, ariko ubundi abahanuzi ni sawa, kuko umuhanuzi ashobora kuguhanurira wumvaga noneho yari finale, ariko akakubwira ati mwana wanjye ndi kumwe nawe, humura ndaje. Kandi Imana igitangaje cy'Imana ntabwo ijya ivuga ngo nzaza. Ni gake wakumva Imana ivuga ngo nzaza, ivuga ngo ndaje mwana wanjye. Niyo yaba ari mu myaka 10 iri imbere, ari uyu munsi muvuganye, iravuga ati ndaje, ntabwo ari nzaza. Imana ntigira nza, ni nda ako kanya. Yego. Noneho
wajya gusenga rero kumva baravuze ngo nzagutabarira mu murimo wanjye niho nzagusa ewana nawe ukarushaho noneho ukavuga uti ngomba kubikora rero byaramfashije sinigeze numva ninubye ni ibintu byiza cyane yitwa Isaie Nsenga abantu bashaka kumva gitari cyane mu bishaka ngire ngo abantu ugire kwita n'undi murya gitari ubundi tuze tunanzure kugira ngo tubwire n'ibyakomera aho byaturutse ujya gukomera abandi ujya gukomeza abandi ni cyumvikana cyo umaze gukomera kugira ngo ukomeze abandi ugomba kuba nawe ukomeye hari indirimbo nanditse nayo yakunzwe n'abantu benshi yego ivuga ngo ni Yesu ubikora Yesu ubikora bikemera yego guhitamo neza n'uguhitamo Yesu Kristo kugenda ntuyobe n'ukuyoborwa nawe kujyana n'utagusiga n'ukujyana na Yesu kwambara neza n'ukwambara imico nk'iya Yesu kuganira n'utakumvira ubusa ni Yesu gusa ni Yesu wenyine guhitamo neza n'uguhitamo Yesu Kristo kugenda ntuyobe n'ukuyoborwa nawe kujyana n'utagusiga n'ukujyana na Yesu kwambara neza n'ukwambara imico nk'iya Yesu kuganira n'utakumvira ubusa ni Yesu gusa ni Yesu wenyine ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite ukabigenza bikemera ni Yesu ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite ukabigenza bikemera ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite ukabigenza bikemera haleluya yazuye umwana wa Yayiro nabyo biremera azura Lazaro amaze iminsi ine mu gituro uwo ni Yesu mwami yo yageze mu bukwe bw'Ikana ahindura amazi divayi agenze hejuru y'amazi abantu birabayobera iyo atashye mu mutima ataha amahoro uwo ni Yesu mwami yo ni Yesu ni Yesu wabambwe ni Yesu wenyine ufite ukabigenza bikemera ni Yesu Kristo ni Yesu wenyine ufite ukabigenza bikemera ni Yesu Kristo wenyine ufite ukabigenza bikemera n'ibyawe byananiranye n'ibyo wumva ko biremereye ni Yesu Kristo wenyine ni Imana nizo bonyine bashobora byose gukiza ibyanze n'ibyapfuye barabizura begere muri buno buryo Isaie uyu munsi rero ufite gahunda ngira ngo watangije Komera TV hari umugambi wari ufite muri rusange hari uburyo runaka biteganyaga kugira ngo uze muri buriya buryo akavuga ati reka nanjye ntagize buno buryo bw'ibiganiro mp'abantu urubuga bashaka kuvuga ijambo ry'Imana bafunguke bavuga ubuhamya bwabo mu buryo butandukanye Isaie ibi bintu wabitekereje gute igitekerezo cyaturutse uyu muhamagaro waje gute kuba wari ukuririmba waje mutuze muhamagaro uburyo byaje muri covid turi muri lockdown season 1 yes season 1 hanyuma navuye i Kinshasa niho baga nari ndiyo hanyuma ngeze hano hashize nk'ibyumweru nka bitatu badushyira muri lockdown badushyize muri lockdown ndeba ubuzima turi kubamo muri lockdown ndeba uburyo bikwiriye isi yose mbona nta bundi buryo buhari busigaye donc bushobora kugera ku bantu benshi ntekereza gukora YouTube channel hanyuma ntekereza Komera isanga impamvu nayise Komera isi igenda irushaho gukereye ibintu bitworoshye ibintu bitworoshye bigenda birushaho kuba byinshi ariko numva nanjye icy'ingenzi ni ukubwira abantu ngo mukomere kandi gikomeye ni uko Imana ihari nk'umubyeyi ntabwo Imana ihari nk'indorerezi kirebera ibyo Satani yica so n'ubwo buryo bwaje nkanyuzaho ijambo ry'Imana ubundi gukora udusession tw'indirimbo ngiye kuba nshishaho n'ibiganiro bitandukanye n'ubwo buryo byaje
izi ndirimbo zawe yenda uyu munsi wa none kugira ngo abantu benshi bazibone barazikunda ariko kugira ngo bazibone birabagora yego urateganya iki ku bakunzi b'indirimbo zawe muri iyi minsi igikomeye icyo nteganya yego icya mbere abantu muri gospel ntago tugira abantu badusapotinga biragoye yego sinzi impamvu ariko iyo haje ibindi bintu bisanzwe akagira ubona ko abantu bentervena ukabona bashyiramo imbaraga ariko muri gospel biragoye so rero abantu bakunda indirimbo zanjye nabashishikariza nyine kunyegera munyure kuri Komera TV yego hanyuma n'ababishobora bashobora kumvugisha duterane ingabo mu bitugu Imana nibyo izaduhembera izi ndirimbo zawe zose niho ziri uyu munsi kuri Komera TV uyu munsi zose ntago ndazishyiraho ahubwo hari uburyo ndi kubitegura mu buryo bwiza nshaka album ya mbere ndi hafi kuyishyiraho yose ariko furu mukoko yego ya kabiri nayo narazikoze album ya gatatu maze gukora indirimbo 6 ya kabiri n'iya gatatu gusa ndazironshinga yego ubwo rero baze kunyura kuri Komera TV tujye tubana kenshi nawe ujye ubibabwira kenshi mu subscribing Komera TV ibintu bimeze neza cyane tunashimire abantu bose bakomeje kuguteringa mu bitugu na cyane cyane n'ibiganiro bitandukanye byiza agenda ukoraho komeze mwaguke mushyigikire mutera inkunga mu bitugu muri byose ngira ngo tugiye gutangira nabo n'uburyo tunabusozamo ni umuziki nukuri ngire ngo ushobora kuvuga ati reka hari indirimbo muri rusange ukunda ukavuga ati tuve no kuri muzike yawe sinizere ko wowe ntafite inugira hari igihe umuhanzi umubwira ati yenda nkaba ndirimba navuga ati nkunda indirimbo ya Izayi nkaba nyikunda nkaba ntabivuga nkajya nyumvira mu cyumba nkaba nabwira ati indirimbo ni nziza ikundisha n'abandi wowe actually nyuma y'umuziki wawe bundi hari ibindi bihangano bigiye bigufasha by'abantu batandukanye bitewe n'uburyo ikintu naka usanga yenda hari uko bikora ku mutima wawe cyangwa se mu buryo bwihariye hari muri iyi minsi hari indirimbo ebyiri ziri kumfasha cyane imwe iravuga ngo turi hafi yo kuzabona Yesu aje kujyana umugeni wamwemeye azareba imyambaro y'umugeni ariyo mirimo yo gukiranuka mugeni wa Yesu witegure ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose mugeni wa Yesu witeguye ari hafi yo kuza kutujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose iyo ni ku ndirimbo kunumva nyizi cyara twaririmbaga niyande ni Oziyana twajyaga turirimba bacu muri korali za nibaza Oziyana yaririmbye kera indi iri kumfasha iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe ariko umunsi nzabona Yesu ndusanzwe aza umutima wanjye kunezerwa kandi ubwo azaza nawe azuka aza kugenza uwo munsi iyo nkutekereje ndakumbura nkagira amatsiko yo kureba ibizabaho ariko icyo nzi neza uzaba uruta iyindi kuko utigeze ubaho kuva isi yaremwa Mani gumugisha Izayi mani kwagura guteza imbere abashaka kuvugisha nyine ngo uhereze simu yawe nimero yanjye ni 0788 46 93 6 bagushyigikire kandi banaguhamagara unabaririmbira bagutumire no makonseri yaraje bagutumire ujye kubita nka arena ugenda hano stade Amahoro biriya byo tuzabikora vuba cyane rwose kandi nkuko yenda abandi babikora kuki abanze ba gospel batibuza akavuga ati reka abakunzi ba gospel duhamagare Izayi Nsenga duhamagare bahanzi batandukanye bambonye bahamagare bande bose bawuririmba gospel bakoze ibihangano byabo uzi uburyo mbona bigiye gukunda aya ma social media aduhuza n'abari muri Amerika abari Burayi abari hano mu Rwanda ahantu udashobora kugera izo mbaraga rero nibaza ko zizagenda zihura
zibyara ikintu kizima. Abanzi ba gospel bashinzwa kudakundana hagati yabo ariko biranagaragara ubufatanye bwabo ni buke cyane kuruta basekira ngire ngo cyari igitekerezo cyanjye ariko hari abantu benshi cyane babona gutyo ariko twizere ko bizagenda bishoboka tubona all stars za Sekiro ariko biragoye kubona all stars ya gospel. Sinzi ni ikibazo tubisenge ikibazo gikomeye nakubwiye ni support. Isayi rero Imana igumugisha abakunzi bawe nizere ko babibonye byinshi cyane ibindi byo muhamagare ariko kugira ngo mwumve ubutumwa afite mugende kuri Komera TV mumusure umusubscribing then mwumve n'ibiganiro bye muraza kuba message. Imana igumugisha wari udukurikiye wese Imana ikugirire neza kwagure nawe impano zawe zikomeze kurabagirana iza Imana ikugirire neza kandi mukomeze gutera imbere muri byose turabakunda cyane nakagaruka ku Impanuro TV. Uwo munsi yo ngutekereje ndakumbura nkagira amatsiko yo kureba ibizabaho ariko icyo nzi neza uzaba uruta ibindi kuko utigeze ubaho